Tuba hafi yawe. Ibihe byose, Mwami, bituba kure. Iyo turi hafi yawe, Mwami, udutegera amatwi kugira ngo twumve icyo tukubwira. Turagutaramiye, Papa, turagutaramiye, Mwami w'abami, turagutaramiye k'ibirenge kizima, turagutaramiye abangana gutya. Aha niho twicaye, twazamutse ku musozi, turi imbere yawe, turi kumwe nawe, kandi turabizi ko uri kumwe natwe. Niyo mpamvu, Mwami, tukuzaniye imitwaro, tukuzaniye ibibazo biriho. Urabibona, Data, ntabwo utabibona. Buri munsi urabibona uko bisa. Turabyizeye, Mwami, kuko uhaye ubibona. Urabibona uko bisa kose, urazi intango yabyo n'iherezo ryabyo. Niyo mpamvu, Mwami, tutagira ubwoba kuko turi kumwe nawe. Byose urabyikoreye kandi urabizi. Mu izina rya Yesu Kirisito, Mwami, tukweretse ibihe turimo, ibihe by'intambara nyinshi, ibihe by'intambara zitugose hirya no hino. Ufite imbaraga zo kuzihagarika, ufite imbaraga zo kuzikuraho, ufite imbaraga zo kuvuga rimwe ibihe byose bigahinduka. Data wera uri mu ijuru, uri Imana, uri Imana, uri Imana irebera hose rimwe, uri Imana ituye hose rimwe, uri Imana ije ivuga bigakunda, uri Imana ije ikora bigakoreka. Data wera uri mu ijuru, tukweretse igihugu cya Kongo, tukweretse igihugu cya Kongo hirya no hino. Mwami, urabona ibibazo bihari, urabona intambara hirya no hino. Ntituzahwema, ntituzaceceka kugeza igihe Yerusalemu izahindukira amashimwe mu isi. Uri Imana ikomeye, uri Imana twabonye, uri Imana twabonye ibihindura, uri Imana, Mwami. Narakubonye muri Bishiga, narakubonye amasasu aduca hejuru, ariko ntacyo yadutwaye. N'ubu uracyari ya Mana, uracyari ya Mana idahinduka, uracyari ya Mana ije ivuga bigakomera, uracyari ya Mana ijihindura ibihe. Mwami Data wera, turagutegereje, turagutegereje, Papa, turategereje, dutegereje isezerano ryawe. Ibyo wavuze ni ukuri. Isezerano ryawe ngo nubwo ryomara imyaka ibihumbi, uje uryibuka ukarisoza kubw'ineza yawe. Mana Data wera, ugira neza, ugere hirya no hino, ugere hirya, Mwami, ugere kuri Goma, ugere, Mwami, umurwa wacu wa Kinshasa. Urabona ibiha bihakorekerwa, urabona amambasada yasha, urabona ibiyiko bimeze. Mwami Yesu, ntabwo ari ubwoko bwacu bwonyine buriko buratotezwa, hariho byinshi. Mwami, ni wowe ubasha kubikura. Tukweretse, Mana, uriya muhana, genda uhindura ibiriho, genda uhindure biriya byose. Hariho n'imfungwa nyinshi, ufite imbaraga zo kubikuraho amaze, Mwami, ziriya mfungwa zikongera zigasubira mu mihana yabo kubw'imbaraga zawe, kubw'urukundo rwawe. Mana yacu, dutegeye amatwi. Mana, utatuba kure, Mana, utatureka, Mana, utazutwibagirwa. Turabizi ko utari kure, turabizi ko wabibona, turabizi ko ubizi, ariko ntitureka kubivuga kuko uri Data, kuko uri Data. Twarakubwiye byinshi urabikora, twakubwiye byinshi ubigeraho. Mwami, tubona ubihindura. Niyo mpamvu uyu munsi twaje kwihererana, twaje guhagararana nawe, twaje kukwereka ibirego ko turabizana imbere yawe kugira ngo utabare igihugu cya Kongo. Ugere, Mwami, ugere, Mwami wanje, i Bukavu, ugere, Data wera, ugere i Buvira, ugere ruguru muri ya misozi yacu. Biriya byose uko bimeze, imihana yaratwitswe, amatorero yarasenywe, biriya byose uko bisa, ufite imbaraga, ufite imbaraga, ufite imbaraga, ufite imbaraga zo guhagarika, ufite. Ufite imbaraga zo gukuraho, ufite imbaraga mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Reka imbaraga z'Umwuka Wera zimanuke kuri iriya misozi, iriya misozi yabaye amatorero, iriya misozi abashumba baricaye, abashumba ntibagiye bakora, amatorero yarasenywe, amatorero yabaye imisaka, ariko wavuga rimwe ibihe byahinduka, kandi turabitegereje, dutegereje twizeye, ntabwo ducitse intege, kuko tubizi, kuko uri Data natwe turi abawe. Asante Kristo Wera, asante kuko ugiye kubihindura, asante kuko ugiye kubikuraho, asante kuko ugiye gukora ibikomeye. Icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Ndagushimiye ko ubyemeye, ndagushimiye ko amahoro agarutse, ndagushimiye ko abantu batashe, ndagushimiye ko abantu bahindukiwe. Mwami, Mwami Mana yanje, amateka ahindutse. Yesu Kristo Wera, ijambo ryaratubwiye ngo dusenge dushima. Mwami Mana yo mu ijuru, turagushimiye. Amasengesho bamaze igihe bari bakubwira, amasengesho bamaze igihe bari bakwingingira, turabigushimiye ko wabyumvise, turagushimiye ko ugiye kubikora, turagushimiye Mwami ko ugiye kuvuga rimwe. Ni wowe nabonye uje uvuga rimwe, abagabo abategetsi bakamenya ijwi ryawe. Yesu Mwami, ndagushimiye ko ubuze uvuga rimwe, abategetsi bagaca bugufi. Data Wera ugira neza, twizeye imbaraga z'Imana, twizeye imbaraga zizaba muri iriya misozi, twizeye Mwami ibiterane bizaba kuri iriya misozi, twizeye Mwami yo Data Wera abagaragu bawe bazongera bagakingura amatorero. Haleluya, asante Kristo Wera, asante Mwami kudutegereye amatwi aya masaha agere ya saa 8, ya saa 9 mu bihugu bitandukanye. Mwami, turabizi kuri hagati muri twe, kandi urabibona, kandi uri kurabikurikirana, nta bwoba, uri Data. Aleterveni. Oh, haleluya. Nta bwoba, nta bwoba, nta bwoba, nta bwoba, turagufite kandi urakomeye. Uri umugabo uhagarara ku rugamba. Mwami, uri umugabo uje uhagarara ku rugamba, ugacecekesha ibiteye ubwoba, ugacecekesha biriya tutabona inzira, inzira zikaboneka, abagabo bagasubira mu mago yabo. Ya Mana we, ndagushimiye Mana, ndagushimiye kubyemeye. Icyubahiro gikomeze kuba icyawe mu izina rya Yesu Kirisito, amen.